Wo kurikira IRERE TV. Iyi ni inkuru umuhoza, season ya kabiri, episode ya 19. Inkuru umuhoza mwigezweho n'unkunda Bruceline. Umuhoza season ya kabiri, episode ni ya 19. Dore kumwe arasoye bari kumuzana igitaraganya kwa muganga, bari kumutransfera. Christine we yaramaze kubabaza aho bari ingo zaho basange. Kurundi ruhande rero Melinda we yarakomeje kubabara cyane ubuzwa no guhora beshyikwa na Christian kandi mu byukuri waramukunda ndetse yumva agashaka kumuha andi mahiro. Uriva we rero yarakomeje kuba ari kumwe n'umwana we ndetse urwaye bwe bwari bukomeje ariko byibuze ubona ko asa n'uwabonye amahoro. Alice nawe twe twamenye ko hari byishoro ko yarabeshye byerekeranye n'uwo ari we dore ko yari haje n'umuntu uvuga ko ari mukuru we. Fefu rero nawe yari yavumbuye Alice we yagiye ndetse yanahamusanze. Dutangiye ko Olivia ahari. Olivia yicaye munsi y'igiti yambaye amatiriningi y'agakabutura n'umupira aricaye rwose ku gaswingi kari munsi y'igiti ndetse arimo yandika muri agenda. Hari utunyoni wumva urusaku tw'utunyoni turimo turirimba mu masaha y'igitondo. Iruhande rwe yicaye utwana two muri Ferna turi gukinisha kari no bagashyira agatapa aho ngaho kicayeho huzuye n'ibikinisho byinshi. Urabona ko nako kanezerewe karimo karabona utwana twinshi gasa nakishimye. Olivia nawe rwose aratuje ndetse n'utwana turimo tugakinisha tugakaririmbira. Mu gihe rero Olivia yigumiye aho atuje rwose haje umwana aramwegera amubwira ko masera mutumye kumubwira ko ari umuntu umushaka. Olivia rero yamanuye amaguru yambara inkweto ubona ari excited we yatekereza ko ari manzi uje kumureba. Yagiye rero yihuta ahageze rero yasanze hari umuntu uje kumureba amutegerejemo muri biro. Yarigiye rero kibona umutegereje ahita yimyoza ubona ko atishimiye kubona uwo muntu aho ngaho. Christian hari yageze kwa muganga wambwiye ko bagiye kuza n'umwana we yaje rwose ari kuri pressure yinjira abaza abaganga ambulance zitransfera abantu baziparika. Baramwereka rero yaragiye kuhategereza gusa ariko arumva iminota itagenda arimo azenguruka guhaguruka yicara parking yose yayizengurutse mbese yataye umutwe. Yagiye kubona rero abona ambulance ije yirukanka yahise aza aregera gusa arebye abasohotsemo abona rwose ntago ari abashaka. Yahise yishyura umutwe ajya kwicara ku dutebe turi hafi aho gusa muri we ntago atuje arimo yibaza umwana we atigeze amenya aramusapfuye akumva umusatsi umuvuye ku mutwe. Mu gihe cy'ibibazo byinshi iyo hari ambiyanse yaje yiruka ivuza amahoni ubona ko rwose byihutirwa cyane ndetse ahita hasohoka n'abaganga muri ibyo bitaro baje kwakira baje vuba vuba. Mu gufungura rero ka karyango k'inyuma ka ambiyanse hasohotsemo Solleur. Christian mu kumureba yarumiwe. Solleur wari umeze neza asa neza yarahindanye yambaye agatenge gashaje imisatsi rwose ntinasokoje yarajagaraye yarananutse wese yewe n'inzobe rwose ubona ko yijimye. Christian umutima wari umukumanza ubwo yakwareba bahuje amaso. Solleur amaso ye yabaye ibishyiro bitewe no kurira ndetse no kutaryama. Christian yagize ikimwaro cyo kumwegera abaganga rero bahise basohoka n'akana karyamye ku gitanda kameze nabi barimo bakongerera umwuka. Abaganga barimo bakurura agatanda bagasunika birukanka. Christian yarabarebye umutima uradunda yumva arinda kumusimbuka ariko ukuntu ibintu byose bikomeye. Solleur yifata ku munwa ari kurira ndetse ubona ko byamurenze. Christian we aricuza byinshi amarira yamunaniye kuyafunga no kuyifata atangira kumucika ataka. Alice we rero ahari yararebye abura aho ari igitira mu by'ukuri byaramucanze ntazi icyo asobanurira Fefu nta n'icyo gusobanura ikizima yewe afite. Fefu yazamuye urwego rumwe nka gesta yo kumirwa y'umurenze. What? Ya ntiwavuze se ko ari mukuru wawe? Good Lord Alice ibi ni ibiki? Niko petitse uyu mwo wicukureho ni gatiki. Alice we subiza. Nakoze ibyo nagomba gukora nk'umuntu kugira ngo mbeho. Isi Fefu ntabwo abantu twese twavukiye muri famiye nk'izawe uvuka byose bihari. Rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa kuko igishoboka cyose mbere yuko wabaho. Nanjye rero ntabwo nakirenganya nuko byagenze. Fefu yarebye Alice uko bivuga ameze ari uvuga kuko rwose urabona ko mugenzi we nta n'ikimwaro cyangwa isoni bivugana. Jesus Christ you're not even ashamed. Why would I be? Faith, grow up. Not everyone is born with a golden spoon, Howie. Ntabwo abantu bose tuvuka mu buzima bumwe. Wowe wavutse usanga ibintu byose bihari. So what? Ntabwo abantu bose tubayeho kimwe. Nyagasani. Nta nubwo numva ukuntu watinyuka kujya imbere y'abantu ukaba wabize ikintu kingana kuriya. Ese undi nta n'isoni nanjye ufite? Nta nubwo wicuza? Umva miss, ntabwo ni perfect. Ubuzima tubamo uko twabusanze. Ntabwo twese tuvuga dufite amahitamo yo guhitamo ubuzima tubamo. Ahise yo na Fefu bakomeje gutungana. Fefu akeneye kumenya ukuri gusa undi ntamubwira ibizima. Ari niwe rwose yasubiye ku buriri arongera aregama asuka indi wayini mu kirahure ahise yanyweragamo arinywera akajya abareba ibyo barimo akisekera rwose ubona byamushimishije. Tugarutse Olivier
yinjiye mu biro yasanze ari Claude uhamutegereje Olivier ahita yumva biramurakaje yaramaze iminsi yiturije ndetse nta stress ahura neza arimo aruhuka amurebye yo na stress azimeze ko Claude azana ahita yumva arababaye muri we ntabwo yishimiye kubona aho ngaho my dearest kutishimiye kubona se kandi ntabwo wari umbuye dad I missed you Claude reka iyo mikino uragenzwa n'ikintu ubundi urashaka ikintu sweetheart nakubwire bose wawe nukarakari viwacu anyways biteze kumbura nta products za mbura muri iyi minsi kumbura utari gukora biti jeez are you insane njye nakubwiye ko nabivuye mu ntabwo ndi kuboneka ndarwaye it's time you face the reality vi uranzi bihagije si uko njye ibanjye bikora utekereza ko njye nzemera guhomba kubera wowe neva ndagushoyemo menshi ntabwo washika gutyo ubundi uri kwimva n'ibintu uri kuvuga can't even listen to yourself umva mesiye ntabwo ndi umutungo watugwa ngo nk'uko ubivuga I own me you don't own me ubanza gukeneye igihe ngo witekerezeho umva vi sinkunda sinigeze nanakunda yewe sinzanakunda ibirimo ntushake kunyisha rero icyumweru cyo nguhaye ku wa mbere nzagusanga wicaye muri studio ubu bugoryo ubureke bitari ibyo uranze bihagije niba ari nakariya gasore kagushuka kukarangiriza kariyeri n'ikintu cyoroshye cyane wait are you blackmailing me I guess I am hanyuma akazi ngo agakunda cyane ngo akunda kariyeri ye cyane umva vi niba umukunda rero wishaka gukina nanjye uranze bihagije Claude utazanatinyuka gukora ikintu nk'icyo don't you dare oh I can't watch me nguhaye one week ndasubiramo vi one week nguhaye icyumweru kimwe ushyire ibitekerezo ku murongo ugaruke dukore bitabaye ibyo ngibyo ntunyinishe uyiviriwe sigaye aho ubona ko uyumucanze ntazi icyo ari bukore Claude wariwe isasohoka ahita yambara rinete ze za fime bari kwica mu modoka habamukiri bashima amafaranga agurira abana umugati amwereka nk'aho Claude nyine ari umwana mwiza ari umuntu w'imfura mubikira amwenyura amuhobera amushimira mubikira yasubiye mu biro anezerewe mbere ko umugabo w'imfura uzi ko disa nagurira abana umugati yuuu ako disi ukorana n'abantu beza mubikira yavugaga areba hirya huje amaso na Olivier arebye ukuntu ameze biramucanga mute umeze neza tugarutse yo kwa muganga muri urgence soye bamwigiye kuyinjira ngo arebe umwana we nibwo bakimuze nawe ari no kumuvura bihutirwa ariko sorewe ntashaka kubyumva arimo arashaka kureba umwana we arimo ateza akavuyo Christian yaramwigiriye aramukurura dore ko yarafashe umuganga mu mashati soye asigara arwana kuwita ingumi Christian ariko arimo ararira nawe isiwe yataye umutwe Christian yabuze icyo akora aramwiyegereza amuhobera byibuze ngo arebe ko yatuza undi amanuka hasi na Christian amufashe amuhobeye undi yamuririye mu maboko yibazaga ariya amaherezo y'irimo bijya mbere twigarukiye mu mafayifari arimo agerageza guhamagara nimero ya lise mu by'ukuri ikomeje kwanga yahise rero igira inama yo guhamagara Olivier ngo mubuze niba ari icyo yaba abiziho telefone ye yabanje gusona rimwe ntiyitabwa arongera ahamagara Olivier rero yitaba batangira kuganira hello hello pardon umbuze neza iri mu itushe it's okay ahubwo se bitumize neza sava uretse ubwo bwo ariko njye nari natwe tumize neza nta kibazo mwize mute se mwibwe akuti simana ikomeze kukorohereza pe n'ukuri yumbwiye ngo bwa burwaye mba numva bimbabaje n'ukuri ako humura njye ndaho meze neza uretse ko mpangayitse byagenze bite se kandi ari se ko atanyitaba ni amahoro rega dore maze iminsi ngerageza nimero ye ariko rimwe yabanje gucamo none ubu yanavuyeho pe telefone ntiribaza se barayimwibye sinabimenya imana we sha vi n'ukuri ndahangayitse pe iki arise arise se ko nanjye ntamuheruka dore muheruka mbere yuko mva mu bitaro nari naratekereje ko ubundi muri kumwe rwose numvaga yaraje kubareba pe nyiri impuhwe kuko uyu mwana arihe uzi ko umunange nari nzi ngo muri kumwe nkuko ko uyu mwana ndamenye ameze ate ubuse byaba byaragenze bitira reka turebe ko tumubona gusa wihangayika arise azi ubwenge kandi n'umuntu ukuru wabona wenda hari n'izindi nshuti yagiye gusura humura rwose Olivier rero akomeje kuganira mu mafifa ari na kumuhumuriza bamaze kuvugana nubwo yatangiye kwibaza ku bya lise yahise irahaguruka ajya gukoma ajya mu majerike muri chambre ye ngo amubaze ku bya lise ageze iwe asanze bamanje arimo anasenga aribwo asoje batangira kuganira ariko si ko kuvuga ari ugutaruka arise bitebye wabuze amakuru ye si ko namwiruka dinda namukumbuye rwose mu majerike yisibuka byose uko byageze n'ukuntu ari isugu baherukanaga yamufashe asa n'uri kwiba kandi n'uburyo yamusunitse hasi mu gihe ari gushaka imvugo yabishyiramo rero telefone ya Olivier yarasonye Olivier arebye n'urumiri imuhamagaye mu maso ye harahinduka ubona ko waje bakanyamuneza
mama anje ahita yibona uko byanga byakunda uhamagaye nta wundi atari manzi. Rivewe si excuse ajya kwitabira hanze. Hello, hey pretty mama. Manzi, wiwi, umeze ute? Inkumi yangiye kuguha kera. Rina se wagize ngo shaba nanyitayeho. Hano yiwe yitwana reka njye yaranyibagiwe. I like that. Anyway, bavuga ngo udatuje umeze neza. Ya ndavuretse Claude baja urabizi wa mugabo na stresses mana wese akusubira umugabo azatuza ryari kuko maybe umunsi nashize umwuka nibwo azabona amahoro pe nibwo wenda finalement azakiranuka nawe otherwise ndabona bigoranye pe. Sarah, don't say that. Mazi, urabizi ko nkubwiza ukuri. You know I'm right. No, you're not. Fiyundu, umeze neza, umeze ute. Health yawe imeze ite muri iyi minsi ubundi. Uri muri yitaho bite. Mazi na Olivia bakomeje kuganira bavuga ku byerekeranye n'ubuzima bwa Olivia, uburwayi bwe. Ndetse Mazi akagerageza kwa avoidinga sije yuko Olivia bishobora kurangira bikomeye uburwayi bwe ndetse akaba yanapfa bitewe n'uburwayi bwe. Gusa Mazi yo by'ukuri ntabwo ashaka kubyumva, nta nubwo ashaka no kubitekereza, wowe arashaka gukomeza nyine yibeshya ko Olivia azakomeza akabaho kandi abizi neza uburemere bw'indwara arwaye. Tuyarukiye kwa muganga, so yagaruye ubwenge aribyo bona arimo gukwiye Christian yahise amwishikuza arahaguruka n'uburakari bwinshi. Christian nawe yahise ahaguruka, Solleur atangira kuvuga nabi. Hey, calm down, turi kwa muganga, please. No, Christian, ubundi uramara iki hano? Come on, Solleur, ndaje kubareba. Waje kutureba. Christian, wari uriho imyaka itanu ishize? Wari urihe Christian? Solleur, you've made it clear ko utashaka kongera kumbona amaso yawe. Njye nakoze ibyo wansabye, wowe nari bukore iki? Are you even dumb? Hanyuma umwana ntabwo ari inshingano zawe. Uravuga ngo wari gukora iki? Gosh, ufite imyaka ingahe? Christian, Solleur, please, ndabize amateka yacu ni maremare kandi ntabwo ari meza. Fasha muri aka kanya duse n'abashyira ku ruhande turebe uko twaba hafi umwana wacu. Umwana wanjye ntabwo ari umwana wawe. Ya nta kibazo uko ubishaka rwose, umwana wawe aradukeneye pe, si cyo gihe cyo gutungana. Ibindi tuzabiganiraho nyuma, ariko byibuze ubungubu twite ku mwana wacu. Mbabarira mu gihe rero bari aho hari uwafashe amafoto, ndetse n'igihe bari bahuberanye hari uwo ari wababonye afata rwose ayo mafoto. Ni inshuti ya Melinda ibizi neza ko bakundana. Yahise rero ayo mafoto yohereza kuri Melinda. Yahise yandikaho rero ngo hari ubusi wa mushiri wawe. Melinda rero yibereye mu rugo ntabwo abizi neza, ndetse arimo agendagenda ngo arebe ko yatuza. Ari mu nzu wenyine ntabwo manza hari. Yafunguye rero netiwaka agiye kubona mesaje z'ayo mafoto zimugezeho. Byaramucanze yumva arababaye, arahindukira ubona ko arahakaye ngo agende. Yasitaye rero ku kweto yari yambaye agwa hasi. Yabanje gusa n'ubura nk'uko ukuntu, nyuma y'akanya asa n'ugaruye nk'ubwenge, ariko nabwo ntabwo ameze neza, yari gutranspira cyane, ariko rumva ari kubabara cyane ndetse bikabije. Yahise yagerageza kweguka yumva ari kada ntibikunda. Yashyizemo ingufu nyinshi ngo yisunika arebe ko yakweguka. Yagiye kureba rero abona hepfo hari amaraso menshi arimo ava, ubwoba bwahise bwica yifata ku nda yibaza uko byabigenze. Yahise rero yegura telefone, n'ubundi afite intege nyinshi cyane, arumva isereri nyinshi. Ese yegura telefone n'uburibwe bwinshi arimo ananiha, afite n'ubwoba bwinshi. Ese ahamagara Christian, nyamara Christian nimufata agerageza kenshi reka da. Mu gihe afashe nimero arimo yibuka nimero za ambulance ngo ahamagare kwa muganga cyangwa se ashaka kundahamagara, intege zabaye nk'izimushiramo n'isereri iba nyinshi agwa igihumure. Christian rero aho ari kumwe na Solleur yarebye nimero ashyira iwe imuhamagaye, yanga kwitaho yibwira ko ubu yari buze kumuvugisha nyuma avuye aho ngaho. Nawe aho ari ategerezanyije na Solleur ku muryango wo kwa muganga, bagiye kubona babona abaganga barasohotse. Ni mwe babyeyi bahumure dondeste? Yego nitwe muga. Umwana wanyu rero ntabwo bya ngombwa ishyimuga. Uravuga ibiki muga? Solleur, calm down. No, muga uravuga ibiki? Melinda se kandi utwitagaho yikubise hasi, biragenda bite ko naguye igihumura ataranahamagara ambulance? Bivuze we kandi we na Lise, biragenda bite? Lise aramubwiza ukuri. Umwana se wa Christian na Solleur biraherera he? Ibisubizo imbere epizode zikurikira ntimucikwe, mukomeze kuzikurikirana. Ciao ciao. IRERE TV tugushimiye kuba ukomeje gukurikirana inkuru Umuhoza. Jya muri comment uduhe igitekerezo, urumva bizagenda gute, wifuza ko byagenda gute. Kora subscribe usangize inshuti,
kugira ngo nabo baryoherwe n'iyi nkuru umuhoza. Episode ikurikira ni vuba.